Sandra aba avuye gufata sheri we ku kibuga cy'indege, dore ko rwose aba yaranamaze igihe kinini ari mu gihugu cyo hanze. Baraza rero maze bagera mu rugo bamufasha nyine gukura amavarize mu modoka, bagera mu nzu rero maze bagasanga Tatiana, umukobwa ukora amasuku ndetse rwose bafasha akazi kose ko muri runo rugo, ari muri salo, ahita nyine aza n'ibyubahiro byinshi ati karibu bosi wanjye, ababwira nyine Sandra, naho Sandra ahita amubwira ati Tatiana, uyu rero niwe mugabo wenyine nkunda kuri iyi si, ni nawe bosi wanjye nyine niko nabyita, kubera ko niwe shefu w'iyi nzu yose tubamo, niwe nyine nyiri ibi bintu byose ureba. Agahita rero anabwira Miguel ati sheri, uyu mukobwa rero yitwa Tatiana, niwe navuye kuzana muri ya kampani itanga abakozi kugira ngo ajye nyine afasha imirimo igihe utari uhari. Tatiana rero ahita abwira bosi we ati ni karibu, ubwo ababwira Miguel ati twishimiye kuza kwanyu. Miguel rero ahita akomeza ajya mu cyumba, ariko ataratera intambwe nyinshi Tatiana ahita abwira Sandra ati madamu, ufite umugabo mwiza cyane, ati mbega umusore mwiza, ati wabonye iminwa ye, ati ni mwiza, aba yatangaye nyine ariko bivuga ubona yasarishije nyine ubona ari ibintu birenze. Sandra rero ahita amukubita urushyi rwiza rubangutse mu gutwi ati n'ikindi gihe utazongera gutera imitoma umugabo wanjye, ntuzongere kuvuga amagambo nk'ayo, wagira ngo ukunda umugabo wanjye nta soni, utazongera kumutera imitoma imbere yanjye, umugabo wanjye nindakorwaho nta muntu n'umwe ugomba kumuvuga muri ayo magambo uretse yagiye nyine, ntuzongere na rimwe kunyubahuka. Miguel rero arahindukira akareba ibibaye, maze rwose agatangazwa n'ukuntu uyu mukobwa Sandra afite amahane menshi, gusa nyine ntabwo akomeza kubyitaho cyane, ahita yikomereza maze akajya mu cyumba. Mu kanya rero Sandra amusangayo, maze Miguel agahita amubaza ati ariko sheri, uri nk'uriya mukobwa koko umukubitiye iki? Ntabwo ngiye nkunda abantu bagira amahane urabizi, sinkunda abantu barenganya abantu. Naho Sandra ati nta burenganzira na buke afite bwo kubwira ariya magambo. Miguel ati ariko wagombaga nyine kumwiyama neza, ariko rwose ntabwo no kumukubita byari ngombwa. Barabishwanira rero hagashira n'umwanya munini rwose. Mu gitondo rero Tatiana aba ari mu gikoni ari kwiyogereza amasahani, nyine yakundaga koza amasahani cyangwa gukora akandi kazi kose ari kwiririmbira, ari nako rwose yibyinira anisekana, wahoraga nyine ubona uyu mukobwa yihorera mu byishimo utamenya aho akuye, nta stress rwose na nkeya yajyaga agira. Aba rero n'ubundi ari kwiyogereza yibyinira rwose, ubona nyine yishimye cyane, maze Miguel akaza mu gikoni ahita abona rero uyu mukobwa ari kubyina, maze nawe agahagarara agakomeza akirebera, nawe akajya amwenyura, ababona nyine uyu mukobwa umushimishije ukuntu rwose aba ari agasazi nyine cyane, kandi nanone ubona nta mutima mubi yifitiye. Arahagarara rero agakomeza akirebera, maze Sandra akamuhamagara ati ariko se sheri uracyari hehe? Naho rero Miguel abura uko abigenza nyine akamubwira ati ndaje ndi hano. Tatiana rero ahita yumva ko nyine inyuma ye hari hahagaze umuntu, arakibuka maze agahita asanga bosi we nyine Miguel yarahagaze ari kumwitegereza. Tatiana rero isoni ziramwica maze akabura aho areba, gusa nta n'umwe muri bo uvugisha undi. Miguel rero ahita ajyana na Sandra kwicara nyine muri salo bagategereza amafunguro. Sandra rero aba ari kwitotomba ati ariko ubundi uriya mukobwa yatetse amabuye, igihe yatekeye ntabwo birashya ngo azane ibyo kurya twirire twigendere. Miguel ati ariko wagiye ugira kwihangana, ntabwo rwose ubona ko uriya mukobwa aba afite akazi kenshi. Naho rero Sandra ati ariko nibyo mwishyurira, agomba kubikora ntitaye uko bingana n'igihe biri butware. Baba bakivuga ibyo rero maze Tatiana akabazanye amafunguro, araza rero akabaseriva bose, maze yajya kugenda Sandra agahita amubwira atumva ati hagarara aho ngaho ugeze. Tatiana rero arahagarara, maze Sandra agahita amubwira ati hindukira unyereke inyuma hawe neza. Arahindukira, maze Sandra n'umujinya mwinshi ati ariko ubundi wowe urya ibiki? Kubera iki
amabuno yawe ari kwiyongera cyane, ari kugenda aba manini umunsi ku munsi, ariko ubundi wowe ujya wiyiriza na rimwe? Naho rero Tatiana ati hoya rwose ntabwo njya niyiriza. Sandra yahita amubwira ati uyu munsi uhere uyu munsi wiyiriza, kandi ujye wiyiriza kenshi, ayo mabuno agomba kugabanuka uko byagenda kose. Urabona we wajya uca imbere y'umugabo wanjye n'ayo mabuno angana atyo ugenda uyamuzunguza imbere, ugomba kuyagabanya byanze bikunze. Naho rero ubwo Miguel aba yumiwe, aba ataranatangira gufata amafunguro nyine, aba agira ngo ibibazo biri aha bibanza bikemuke, gusa aba yicecekeye nta jambo na rimwe ari kuvuga. Tatiana rero ahita abwira Sandra ati ariko rwose bosi ndwara igifu, kandi rero ntabwo rwose kwiyiriza byaba ari ibintu byiza kuri jyewe. Naho Sandra ati ibyo nakubwiye wabyumvise, ahubwo se hari ikintu na kimwe wari warya? Naho Tatiana ati hoya nta kintu nari nafata. Sandra ati rero uhera uyu munsi uzajya wiyiriza guhera saa 12 za mu gitondo kugeza izindi saa 12 z'umugoroba. Ubwo nyine uzajya urya nyuma yaho, kandi nabwo uzajya urya ibiryo bikeya. Tatiana rero aba ari kumva ibintu maze rwose ukabona nyine biramubabaje, kubera ko nta gahunda yo kwiyiriza aba afite. Ikindi aba yifitiye n'ikibazo cy'igifu, aba ari kwibaza rero ko noneho igifu kitari bumwice. Tatiana rero aramubwira ati yego rwose nabyumvise, maze akagenda. Sandra rero asigara amwitegereza cyitotomba, ati urabona ngo kiriya gikobwa kiragira amabuno angana kuriya koko? Biba byamubabaje nyine, uba ubona biri kumurya ahantu kuriya mukobwa nyine ateye neza, kandi se abagira ngo abihishe hehe ko bitaba byahishika. Miguel ahita amubwira ati ibibazo byanyu se byarangiye, nibura umuntu yafata amafunguro. Sandra ahita yongera akigira umwana mwiza ati yego rwose sheri, ni ukuri wayafata kandi uryoherwe cyane. Umunsi umwe rero aba ari mu masaha y'ijoro, Tatiana arabyuka agiye mu gikoni kugira ngo ajye gushaka amazi yo kunywa, aba yumva afite inyota nyine yo mu ijoro hagati. Aba akigera rero imbere y'igikoni, maze agahita yumva nyine ijwi rya Sandra, aba ari kwitaba telefone ari kubwira umuntu atari ku bundi wowe kubera iki umpamagara aya masaha mu ijoro. Naho rero uyu mugabo uri kuri telefone ahita abwira Sandra ati rwose ndumva nyine ngushaka kugira ngo tugirane ibihe biri romantike. Naho Sandra ati kandi wongeye kugirana ibibazo n'umugore wawe se? Ariko ubundi abagore nk'abo muba mubashakira iki? Ubu kandi iyo nkubwira ngo unyishakire ntabwo uba waranshatse, dore ko rwose mutumva. Ntabwo rero rwose bishoboka ko twagirana ibihe biri romantike uyu munsi. Urihangana nyine maze utegereze ejo, gerageza nyine ushake icyo gukora, wumvikane n'umugore wawe iri joro. Ejo ninjye nawe tuzabonana, tuzishimisha humura rwose maze bitinde. Tatiana rero uba ari kumva Sandra ko rwose ari kuvugana n'undi mugabo, aba yumiwe yashyize intoki ku munwa, yumiwe rwose. Ati ntabwo rwose nari nzi ko mabuja ari kuri yameze, ntabwo nari nzi ko ukuntu aba avuga ngo akunda Miguel cyane, sinari nzi ko yakora biriya bintu. Ahita rero yumva Sandra avuye kuri telefone, maze Tatiana nawe agahita yiruka asubira mu cyumba kugira ngo nyine atamubona ko yamwumvise. Sandra ahita asubira mu cyumba nyine maze akaryama. Buracya rero mu gitondo Sandra aba agiye ku kazi, araza rero maze yagera muri salo. Tatiana rwose uba wanamwumvise ko ari we aratangira akiririmbishwa indirimbo nyine nk'aho atari kumwumva. Sandra nawe ni umujinya mwinshi, atari ku ngubu ntabwo ngaragara ku buryo utamenya ko nageze hano. Tatiana akamwurira agakomeza akiririmbira anihanagurira nyine yigize nk'aho rwose atamwumva. Sandra rero asakuza cyane amubwira nabi ati ni we mbwira bagakobwa we, ntabwo uri kumva. Tatiana rero ahita ahindukira ati se mabuja yari wowe? Ntabwo rwose nari nakumenye, iyo plante bagushyizeho noneho rwose yaguhinduye ku buryo umuntu atamenya ko ari wowe. Yatumye nyine umera nk'umukecuru, washaje cyane ndetse rwose yanakugize mubi. Ntabwo nari nabimenye, gusa nyine
ndi wowe nakugira rwose inama yo kuyikuraho kuko iyo plante ntikubereye habe namba, wabaye mubi bikabije. Sandra rero ahita agira umujinya mwinshi, maze agahita amubwira tumva ndakwiyamye n'ikindi gihe ntukamenyere. Baba bakiri muri ibyo rero Miguel akaba araje, ahita rero ababaza ati hano hari kuba ibiki? Naho Sandra turabona ngo aka gakobwa rwose kadafite ikintu na kimwe kamaze kamenyere, maze kambwire ngo plante nambaye ngo banshyizeho ngo yangize mubi, ngo yatumye nsaza. Nta soni koko? Miguel rero ahita abaza Tatiana ati Tatiana, kubera icyo ubwira amagambo nk'ayo nyukobuja? Naho Tatiana ati rwose boss, namusabye imbabazi, nyine numvaga ngewe ari nko kumugira inama cyangwa kumubwira ikintu nabonaga kitagenda, ariko namusabye imbabazi rwose, nambabarire. Miguel rero umusore mwiza rwose utajya unakomeza ibintu, ahita abwira Sandra ati sheri, twigire ku kazi rwose, dore yagusabye imbabazi, ibyo nibirangire. Ahita rero ajya imbere, naho Sandra ahita ahamagara Tatiana ati gira hino. Tatiana ati nigire hino, atangira kugira ubwoba, ati ubu bagiye kunshyiramo iki? Aza nyine aza gahoro, maze yagera imbere ya Sandra ati nahageze rwose, dore turegeranye. Sandra ahita amubwira ati pfukama, ushyire amaboko hasi, pfukama nyine upfukame neza. Naho Miguel ati ariko sheri, wamuretse koko, ibyo bintu ntabwo mwabishoje? Niba yagusabye imbabazi kuki ukimuha ibihano? Naho rero Sandra abwira Tatiana ati upfukame hano kandi ntiwigere uhahaguruka, dore kamera ngiziriya nawe urabizi ko zihari zirakureba, wibeshye unyeganyege uko ngusize gutya, aze kuba ariko ngusanga mvuye mu kazi. Miguel rero aba yumiwe rwose ibi bihano uyu umukunzi we aba ari guha uyu mukobwa. Sandra rero ahita agenda nyine ngo bajye ku kazi, maze Miguel akamufungurira urugi agasohoka. Amara gusohoka maze Miguel agahita yereka sinye Tatiana ati ihagurukire nyine wiyicarire. Bahita rero bagenda bakajya ku kazi, ariko rwose uyu mukobwa aba ari umunyamahane cyane, aba agira umwaga mwinshi rwose. Noneho kuri Tatiana bwo rwose uba wagira ngo ni ikindi kintu bapfa, niba aba amwangira cyane ko rwose ateye neza ari na mwiza kumurusha, simbizi rwose, ariko aba amwanga cyane. Hashira iminsi rero hagati ya Sandra ndetse na Tatiana ibintu rwose ari ibicika. Aho bahuriye nyine Sandra ahita atangira gushihura Tatiana. Ni nako kandi yakomezaga kugenda amucyurira ngo abagenda yizunguza ngo imbere y'umugabo we, nyamara buri gihe uko yavugaga ku miterere ya Tatiana, ahubwo nicyo cyatumaga Miguel nawe ahita yitegereza uyu mukobwa. Naho ubundi ntabwo yabaga rwose yamwitayeho, ariko uko buri gihe Sandra yabwiraga Tatiana ati reba nawe mabuno yawe uko angana uko nguko, byatumaga rwose Miguel nawe ahindukira maze akajya kwirebera nyine ayo mabuno baba bari kuvuga. Umunsi umwe rero Sandra aba yagiye, maze Miguel agahamagara Tatiana ati ngwino untunganyirize icyumba. Asohoka rero mu cyumba akaba agiye muri salo, maze Tatiana akaza akagitunganya. Abashoje rero kugitunganya, maze Miguel akaba arinjiye. Tatiana rero arikanga, maze nyine agahita yindukirana ubwoba yumvise Miguel ari kuvuga. Miguel areba mu maso rero y'uyu mukobwa, maze agahita abona ko uyu munsi yari yisize make-up. Ahita amubwira ati uyu munsi wanimakiye? Tatiana ati mumbabarire rwose. Atangira rero gushaka kwisobanura, maze Miguel agahita amuca mu ijambo ati hoya rwose nta mpamvu yo kwisobanura, ahubwo nagira ngo nkubwire ko bikubereye, birakubereye cyane rwose. Tatiana ati murakoze rwose boss, ati nyine ndifuza kuzajya nkorera abantu ama make-up, niko kazi nifuza kuzakora nimva hano. Niyo mpamvu rero mba ndi kubyitoza, maze nyine nkitoreza ku isura yanjye. Niyo mpamvu nari nimakiye, gusa nyine nuko mwahise mumbwira ngo nzi mbatunganyirize icyumba, naho ubundi rwose nari kuba nabanje kubikuraho. Miguel ati hoya nta kibazo,
kandi rwose mbona bikubereye, wabaye mwiza kurenza uko wari umeze. Aba ari kugenda rero amwegera maze akamufata ku ntugu akamwitegereza cyane mu maso, ati reka ndebe neza iyi makiyaje yawe kuko rwose ndabona nyine ari byiza ukuntu. Bararebana rero maze Miguel agahita yegera Tatiana akaba aramusomye. Barasomana rero akanya gatoya maze bagahita barekurana. Tatiana nyine agahita yiruka, Miguel ahita amubwira ati umbabarire rwose kuba nyine bigutunguye. Tatiana arongera agahindukira akamwitegereza maze Miguel agahita amwereka nyine akaboko ati garuka. Tatiana ahita aza yiruka cyane rwose, bigaragara ko nawe iki gikorwa aba yakifuzaga, ari uko rwose aba atunguwe ariko ubundi aba yakifuzaga. Bahita rero noneho bahoberana maze bakajya basomana neza batuje. Birangira rero bagiye no mu buriri maze bakaba bakoze igikorwa cy'urukundo. Umunsi wakurikiye rero aba ari mu masaha y'ijoro. Sandra ndetse na Miguel baba bari mu cyumba nyine baryamye, maze Tatiana rwose akagira amatsiko yo kumenya ibibera muri kiriya cyumba, akaba agiye kumviriza. Aragenda rero akajya ku muryango maze agahita yumva Miguel ari kubwira Sandra ati Sandra, ntabwo ibyo byashoboka, none se ntabwo uzi ibyo twiyemeje? Ntabwo rwose nzigera na rimwe ndyamana nawe mbere y'uko dukora ubukwe, ngomba kubyihanganira, tuzakonsoma ijoro ryacu ry'ubukwe nyine twabukoze. Sandra ati ariko nyine ndi uwawe kandi turakundana, sinumva rero icyo dutegereje. Niba uri fiance wanjye twaba dutegereje iki kindi? Kubera iki nyine iki gikorwa tutagikora? Ariko utekereza igihe cyose tumaranye, turararana mu buriri bumwe, ariko rwose ntube wanankoraho. Naho rero Miguel ati ntutekereze ko nanjye ari ibintu binyoroheye, ariko nyine njye nawe tugomba kuzabonana nyuma y'ubukwe, ni icyemezo nafashe kandi ni uko nyine bigomba kugenda. Tatiana rero arumirwa maze akibaza ukuntu uyu musore Miguel baba bakora igikorwa cy'urukundo na Tatiana, ariko nyamara akaba atagikora na fiance we kandi babana mu cyumba kimwe. Yibaza ibyo ari byo rero, ariko rwose akabiburira ubusobanuro. Umunsi wakurikiye rero Sandra aba ari mu rugo maze Miguel akaza akamubwira ati sheri, hari ikintu nshaka kukwereka hanze, ariko nyine ni surprise, ugomba kuba upfutse mu maso, ntabwo nshaka ko ubireba mbere y'uko mbikwereka. Sandra rero atangira kwibaza ati noneho rwose ni iki nyine ugiye kunkorera? Ahita amupfuka agatambaro mu maso maze akamutwara nyine amuyora amujyana hanze. Tatiana rero nawe ahita aza maze akabakurikira nyine akajya kureba ikintu bagiye kwereka Sandra. Bagera rero hanze maze Miguel agahagarika Sandra imbere y'imodoka nziza cyane, ariko nyine akamuhagarika ayiteye umugongo. Ahita amubwira ati rambura ukuboko kwawe neza. Sandra arakurambura maze Miguel akamupfukura akamukuraho cya gitambaro, ahita afata impeta maze agahita ayimwambika nta jambo na rimwe avuze, ahita ayimushyira mu rutoki. Maze Sandra yareba impeta akiterera hejuru agatangira akabyina. Miguel ati ntabwo byarangiye, ahubwo hindukira urebe inyuma yawe. Sandra rero ahita ahindukira maze agasanga imodoka nziza cyane rwose, baba nyine badekoye nk'impano nyine bayishyizeho amariba, bigaragara ko rwose ari kado bamuteguriye. Ahita rero asimbukira Miguel maze akamuhobera akishima cyane ati ni ukuri sheri, sinzi rwose ikintu nzagukorera, urankunda bikandenga, mbese unkunda uko nifuza gukundwa, amakado yose uko wampaye ndayakunda cyane, urakoze gutuma uyu munsi uba mwiza mu buzima bwanjye. Ahita yinjira rero muri iyi modoka kugira ngo nyine ayeseye. Naho Tatiana aba ari kubireba nyine, ariko rwose atanarakaye. Gusa nyine Tatiana nta nubwo aba yicuza
kuba yaraciye inyuma Sandra kuko nyine babizi neza ko Sandra adakunda Miguel ariko ntabwo aba yarigeze abimubwira. Tatiana aba ari umukobwa mwiza cyane rwose ubika ibanga. Bamara kwishimira rero uyu munsi nyine maze Sandra agasubira mu nzu abwira rero Miguel ati ariko se mukunzi ubu koko ibintu byose unkorera ni uko bizahora bimeze, dore rwose hashize n'iminsi nyine warankuye ku kazi kubera yuko utifuza ko mva hano, ariko nyamara umpa ibintu byose ndetse ukarenza rwose n'ibyo nakabaye nifuza. Miguel aterega nuko byakabaye bigenda, umugabo yakabaye yita ku mugore we maze rwose akamuha buri kimwe cyose akeneye kuko ni inshingano ze. Sandra ati ibyo bintu iyo uri kubivuga mba numva byumvikana neza cyane mu matwi, ndabikunda cyane rwose, gusa uri umugabo mwiza kandi wumve ko rwose mbigushimiye. Miguel ati ntacyo ntakora ku bwawe kuko ndagukunda cyane. Umunsi wakurikiye rero Sandra aba yashyushye siwe rwose ubona bucya maze ngo ajye kubwiriza inkuru umushuti we nyine baba bahuje byose. Agerayo rero yashyushye yatogose ati wabibonye banyambitse impeta, bampaye impano y'imodoka nziza itabaho, ibi byose ni ukubera Monsieur Romantique niko bamwita nyine. Naho rero uyu mushuti we ati ni ukuri urasa neza biragaragara rwose ko witaweho. Sandra atumva uno musore arankunda bikabije, ikindi kandi ni umukire nyine afite amafaranga ahagije yo kunyitaho, ndakubwiza ukuri wagira ngo rwose ninjiye nko mu mubiri we sinshobora gusohokamo, uyu musore we sinshobora kuzamuhomba kubera ko rwose nakwemera nkanamugwa inyuma. Mbese azi gukunda, azi kwita ku mukobwa, azi nyine icyo umugore akeneye, anyitaho ku buryo mba numva bindenze. Umushuti we rero ati umva mbabara rwose urekeraho, ndumva uri kuntera ishyari. Naho Sandra ati none wowe washatse umusheri, washatse umukunzi maze ukumva uburyohe bw'urukundo, gusa nyine ndakubwiza ukuri rwose ubu ndi mu bihe byanjye byiza. Uyu mushuti rero wa Sandra ahita amubwira atumva ngiye gushaka umukunzi rwose, ngiye kubishyiramo agatege. Sandra ati ariko tukivuga ku by'abagabo wambwira harya wa mugabo wajyaga aza kunshaka ameze ate? Naho umushuti we ati unyumvire nawe, unyumvire uyu mukobwa, si wowe uri kumbwira ko noneho wabonye umugabo ushaka ko noneho biba seriye utazongera kureba hirya no hino? Urumva koko ibintu utangiye kumbaza? Naho rero Sandra ati ariko nawe rwose wagira ngo uri umusazi, kuba se mfite umusore nifuza ko noneho byagera kure utekereza ko byambuza kubyina imbyino najyaga mbyina? None se ahubwo utekereza ko bariya bagabo bose bafite abagore bananiwe kubitaho ari nde uzabaha ubufasha? Ni njyewe nawe nitwe tugomba kubafasha. Ubwo rero rwose urumva ko ibyo byo ni ibintu ntashobora kureka. Hari abagore benshi b'intangare batazi icyo gukora nyine ngo bagumane abagabo babo. Ubwo rero urabyumva ko nyine turahari kugira ngo tubakorere akazi hanyuma nabo batwishyure. Umushuti we rero ahita yumirwa ati nari nzi ko rwose ubu ngewe ibyo byose wabivuyemo ari njye ubisigiye, none ndumva ukiri wa wundi neza neza. Sandra rero ahita anabwira umushuti we ati gusa nyine narinje no kukubwira ko njye na sheri wanjye ku mugoroba dufite gusohokana tukajya gusangira, rero ndifuza nyine no kubahuza maze ukamubona. Ni Monsieur Romantique byo, gusa nyine nawe numubona uzumirwa, ngwino umurebe ubundi nujya gushaka umusheri ujye nyine wirefera kuri sheri wanjye. Umushuti we rero ati cyane rwose ahubwo urakoze cyane. Ku mugoroba rero barahura maze Sandra akabwira sheri we ati sheri uyu mukobwa rero ni inshuti yanjye, niwe najyaga mpora nkubwira. Agahindukira kandi akabwira uyu mushuti we ati uyu rero ni Monsieur Romantique wanjye najyaga nkubwira, uyu musore ndamukunda n'umutima wanjye wose. Naho rero umushuti wa Sandra ahita amubwira ati ahubwo ngiye ndabona ari bogari kurenza uko ubivuga, birakabije rwose. Baba bakiri kuganira rero maze telefone ya Sandra ikaba irasonnye, ahita
ahita rero yiyegisikiza maze akababwira ati ngiye kwitaba iyi telefone ndahita ngaruka. Birumvikana nyine ubwo aba ari umwe muri ba bagabo bajya bamuhamagara kuko nta wundi muntu wamuhagurutsa ari ku meza. Ahita ahaguruka rero maze akajya ahantu hiherereye nyine kuvugana n'uyu muntu. Naho rero Miguel ahita abaza uyu mushuti wa Sandra ati none se wowe hari ikindi kintu ushaka cyerekeranye n'amafunguro cyangwa icyo kunywa? Naho umushuti wa Sandra ati wenda ndamutegereza Sandra abanza agaruke. Ahita rero areba hirya no hino maze agahita abwira Miguel ati uri bogari bikabije, gusa nyine najyaga numva ngukunze ntakuzi kubera ukuntu Sandra yajyaga yirirwa akumbwira, none se birashoboka yuko wampa nimero yawe maze tukaba inshuti? Miguel rero ahita yumva yumiwe nyine ukuntu uyu mukobwa ahise atangira kumutereta ariko bakibonana ndetse rwose ari n'inshuti nyine ya fiancé we. Nimero rero arazimwima maze akamubwira ati nunshaka nta kibazo uzajye utira telefone Sandra maze umvugishe. Umunsi wakurikiye rero Sandra ndetse na Miguel baba bari mu rugo. Telefone rero ya Sandra irasona maze agahita afata telefone akajya kwiherera nyine hanze mu gikari kugira ngo yitabe iyi telefone. Aritaba rero maze agasanga ni ijwi ry'umumama. Uyu mumama rero ahita amubwira ati Sandra ndakwinginze rwose mbabarira undekere umugabo. Ahita amubwira nyine n'izina ry'umugabo we ati izina ryawe niryo ryibereye muri telefone y'umugabo wanjye, ni wowe ahora ahamagara ibihe byose, mesaje zanyu narazibonye n'amafoto yanyu rwose atangaje. Umugabo wanjye rero amaze imyaka 2 yose atankoraho kuva mwamenyana, ndakwinginze rwose wituma nsenya, umugabo wanjye ndamukunda cyane. Ubwo ariko Miguel aba yaje akurikiye nyine Sandra kugira ngo yumve aya matelefone ajya kwitaba yihishe icyo ahatse. Ahita rero ajya inyuma y'igikuta maze agatangira kumviriza. Sandra rero ahita atomboka maze akababwira uyu mumama atumva kubwire ndakwiyamye, abagore b'ibicucu njye nta kintu njya mvugana nabo, umugabo wawe se hari uwo naje gukura mu rugo wazamushyizeho ingufuri se maze izo gahunda ze ukazibika? Si we se wirirwa unyiruka inyuma munanirwa gukora ibyo mugomba gukora maze umuntu yabibakorera mugatangira mukaza mumubwira amagambo menshi? Njyewe ibyo bintu simbikunda habe na gatoya kandi ngomba gukora ibyo nshaka. Nta burenganzira ufite wowe bwo kuza kumbwira ngo sinkabonane n'umugabo wawe, hari uwo nsanga mu rugo. Naho rero uyu mumama akomeza kwinginga Sandra ati ndakwinginze rwose umugabo wanjye dufitanye abana tumaranye imyaka myinshi rwose, sinifuza rero ko twatandukana, sinifuza gusenya, nawe kandi uri umukobwa nkanjye, ejo cyangwa ejo bundi uzaba ufite urugo, uzaba ufite umugabo. Naho rero Sandra ati ngewe ntabwo naba igicucu, ngewe nzi icyo gukora mu buriri uzaba se, nta mugabo n'umwe wapfa kunca inyuma, yanca inyuma se yabinyujije hehe? Ngewe niba umugabo afite ikibazo mu rugo rwe mba ngomba kugikemura byanze bikunze. Amubwira nabi cyane ariko nyine ubwo ntabwo mba ari kubivuga mu magambo we abivugamo, ababivuga nyine mu magambo atarimo ikinyabupfura habe na bukeya. Miguel rero uba uri kumva ibi bintu yibaza niba uyu mukobwa ari wa wundi babana mu nzu maze rwose bikamuyobera. Ahita anyonyomba maze akisubirira mu cyumba ku buryo rwose Sandra atari bunamenye yuko yamwumvise. Miguel rero aba yicaye maze akajya yibuka ukuntu yabonaga rwose Sandra ameze nk'ishitani ari kubwira uyu mumama uri kuri telefone kugenda ujye kwiga uko bitwara mu buriri, kuko njyewe nyine umubiri wanjye nibwo bukungu bwanjye, nzajya nkuha uwo nshatse kubera ko nta mafaranga mba ari gukorera. Niba ubeshya kujya no kumpamagara kuri iyi nimero ahubwo uzareba icyo nzagukorera. Arakomeza akabyibuka maze akajya avuga ati neza neza uyu mukobwa ni ishitani igenda mu mubiri w'umuntu. Miguel rero arijijisha cyane kugira ngo rwose Sandra ataza no kumenya ko hari ikintu na kimwe yamenye. Sandra araza maze ubuzima nyine bugakomeza nk'uko bisanzwe baganira neza cyane. Mu masaha y'ijoro rero baryamye, Miguel ntabwo afatanye ijisho. Sandra amara gusinzira
maze Miguel agafata telefone ye agahita ajya muri tuwarete, aragenda maze akareba muri iyi telefone, akareba mesaje zirimo, akareba amavidewo, akareba amafoto, akumva amarikodi ari kuri WhatsApp, ibintu byose akabyumva, maze akagenda akiheba neza neza ati uyu mukobwa ni ukuzimu kwigendera, na Satani ubwe rwose amubonye yatungurwa kuko uyu mukobwa arenze kuri Satani kure nta naho bahuriye, ibikorwa bye mbega umukobwa w'inkozi y'ibibi. Arumirwa ariko kuko maze akagaruka akongera akaryama, akongera akijijisha, ariko rwose ntabwo asinzira. Buracya rero maze akajya kwicara nyine kuri pisine ahantu baba bafite udutebe umuntu afatiraho akayaga, aba ari kwitekerezaho nyine atekereza ibintu biri kumubaho, maze ajya kubona akabona telefone ye irasonnye, aritaba ati ninde tuvugana? Naho uyu mukobwa ati ntabwo wamenya, gusa nyine ni uko utazi izina ryanjye, ariko ndi wa mukobwa w'inshuti ya Sandra nyine iyo ngirwa fiance wawe. Naho Miguel ati ariko nimero zanjye wazikuye he? Naho uyu mukobwa ati gusa urumva koko nimero z'umuhungu mwiza nkawe nazibura? Nazishakishije ndazibona, gusa nyine icyo si cyo cy'ingenzi, ahubwo icy'ingenzi ni mesaje nshaka kuguha. Miguel ati ngaho mbwira ibyo ushaka kumbwira. Uyu mukobwa arahita amubwira ati ibyo ngiye kukubwira sinakabaye mbikubwira nyine, ariko ngiye kubera ko ndi inshuti nziza kandi ngukunda cyane, reka nkubwire nyine maze nkubwize ukuri. Ahita rero amubwira ati uriya Sandra sheri wawe urabizi se ko aguca inyuma n'abagabo batandukanye ntazi umubare? Naho Miguel ati yego rwose ndabizi, mbwira ikindi gishyashya niba hari icyo wari ugiye kumbwira, naho ibyo byo ndabizi cyane. Uyu mukobwa ahita atungurwa, aratangara ukuntu uyu musore ibyo bintu byose abizi, maze agahita aceceka umwanya kubera ko nyine aba yumva nta rindi jambo afite. Ahita yongera ariko akigarura, maze akabwira Miguel ati yego hari ikindi rwose nshaka kukubwira, ndashaka kukubwira ko ngukunda, uri umusore mwiza kandi rwose njyewe ntabwo naguhemukira nka biriya bya Sandra. Miguel rero yumva uyu mukobwa nyine ari kumubwira ubusa, cyane cyane nyine ko aba yaramaze kumenya ko bose ari bamwe, maze agahita amukopa kuri telefone. Aba akiyicariye aho ngaho rero, maze Tatiana akaba amuzaniye akarahure nyine ka wayini kugira ngo abe yinywera. Ashimira rero Tatiana uba rwose umuzaniye ako kunywa. Tatiana arahindukira agiye, maze Miguel akongera akamukurikiza amaso, ahita yibagirwa rero ibibazo byose yari afite, maze akamwenyura. Uyu mukobwa aba ateye neza cyane, aba ari mwiza rwose mu buryo bugaragara, noneho aba ari mwiza anambaye iki gikanzu cya uniforme aba akorana mu gikoni. Ku rundi ruhande ariko Miguel na Tatiana urukundo rwose ahubwo ruba rugeze kure, noneho baba bikundanira ariko mu ibanga rikomeye, ndetse rwose banyuzamo bagasohokana. Sandra yaba atari mu rugo bakaba bibereye rwose mu byishimo byabo, baba baryohewe rwose mu rukundo. Naho rero Sandra nawe aba rwose yarasaze ngo ari hafi gukora ubukwe. Arongera rero akajya kureba wa mushuti we, ntabwo aba azi nyine ibyabaye. Uyu mushuti we nawe rwose aba amwigiraho umwana mwiza ku buryo Sandra ntabwo aba azi ko ajya amuca inyuma maze akavuga ibintu byose akora. Ajya kumureba rero maze akamubwira ati ubu noneho ndi gushaka nyine umuntu uzambera fille d'honneur. Naho uyu mushuti we ati ariko rwose ntabwo ari ngombwa ko wirirwa ushakira kure. Naho rero Sandra ati none se urabishaka? Umushuti we ati cyane, urumva se ari njye nakwitesha ubukwe bw'icyubahiro buzaba bwabaye nanjye nshobora guhuriramo n'umugabo w'umukire? Sandra rero ahita amubwira ati ngiye gushaka umugabo w'umukire cyane, ubwo bishatse kuvuga ko nanjye ngiye kuba umugore w'umukire? Ntabwo rero kuba fille d'honneur wanjye ari ibintu nyine wakora ku buntu gusa. Ati birishyurwa, ugomba kuzanyishyura kugira ngo nk'expose nyine nkugire fille d'honneur wanjye maze abantu bose bakubone. Aho
ahubwo reka nze mfate na telefone yanjye maze mpe nyine amakuru abankurikira ku mbuga nkoranyambaga, mbabwire ko mfite ubukwe nyine bw'igitangaza kandi ngiye kubukora n'umusore utangaje. Umushuti rero wa Sandra ahita amubwira ati ariko rwose uraryoshye, ibisubizo byose byakugezeho, ubu hari ikindi kintu na kimwe wifuza? Naho Sandra ati nta na kimwe, igiki se kandi keretse amafaranga nyine, ariko n'ubundi amafaranga yaba ari abagabo bafite abagore, we nzakomeza nyarye ntabwo nareka kuyarya. Umushuti ati ariko wameshye kamwe, niba nyine ugiye gukora ubukwe watuje maze ukubaka urugo ibyo byose bikarangira. Naho Sandra ati ntabwo bishoboka, ntabwo rwose nareka kurya amafaranga y'indangare. Uyu munsi rero kandi mu masaha y'ijoro Miguel ndetse na Sandra baba baryamye. Sandra aba aryamye mu gituza cya Miguel. Miguel rwose yacishije akaboko munsi y'ijosi rye ari kujya amukora ku kaboko buhoro buhoro nyine. Miguel ahita abwira Sandra ati Sandra, harya nakubwiye yuko fiance wanjye azaza muri wikendi, azaza nyine kuba hano muri iyi nzu? Naho Sandra ahita yeguka ati fiance, none se nkubaze nzaza mva hehe kandi ndi hano? Miguel ati oya, ntabwo ari wowe ndi kuvuga, ndi kuvuga fiance wanjye, umukobwa nyine uzaba umugore wanjye, umukobwa nitegura kuzambika ikanzu y'ubukwe maze tugakora ubukwe tugasezerana, nkamwambika impeta imbere y'Imana n'abantu, maze rwose tukabana mu rugo nyine nk'umugore n'umugabo. Sandra ati none se hari undi utari jyewe? Ndi kumva ibintu uri kuvuga rwose byancanze, urasinziriye se uri kurota? Aramukomanga rero maze Miguel ati hoya, ntabwo ndi kurota, ndavuga nyine umukobwa uzaba umugore wanjye azaza muri wikendi, harabura iminsi 3 gusa. Sandra ati none se wibagiwe ko njye nawe turi abafiance? Miguel ati harya njye nawe turi abafiance? Umbabarire rwose sinabyibukaga, ariko nanone ntacyo biri buhindureho kubera ko nyine fiance wanjye agomba kuza byanze bikunze, ni umukobwa nkunda nyine kandi nifuza kuzakunda ibihe byose. Areba rero Sandra maze akabona rwose yaguye mu kantu, ahita amubaza ati none se uratunguwe? Itegure rero noneho kuzatungurwa kurushaho nubona ngo ninde nyine ugiye kuzaba umugore w'inzozi zanjye. Gusa nanone tangira imyiteguro yo kwitegura gutandukana kwanjye nawe, kubera yuko ntabwo fiance wanjye azaza kuba muri iyi nzu nawe ukiyirimo. Sandra rero arumirwa maze rwose akumva isi mwikaragiyeho, atekereza ibintu biri kuba maze bikamuyobera, akibaza niba ari kurota, arikubitagura inshyi nyinshi cyane, ariko rwose agasanga ntabwo yarotaga, agasanga arakanuye. Miguel rero ahita amubwira ati ahubwo ndumva ananiwe cyane, gerageza ushake bya bintu byo gukoresha uri kunkorera ka massage, maze n'ubundi rwose ukankorere kuko ndumva ninaniriwe. Ahita abyuka rero agenda yinanura maze akajya muri toilette nyine kwiherera. Sandra rero we aba yabaye nk'isitati, aba yicaye atari kunyeganyega, aba akiri gutekereza ku magambo amaze kumva. Buracya rero maze Sandra akabwira Miguel ati sheri, ushobora kuba rwose waraye urose inzozi mbi, gusa ibintu wambwiraga nijoro. Naho Miguel atumva ibyo nakubwiye nyine nibyo, sinakubwiye se ko fiance wanjye azaza mu minsi 3? Nibyo rwose fiance wanjye azaza mu minsi 3. Sandra ati none se ibyo bintu uri kuvuga urakomeje? Miguel ati cyane rwose, uko ubizi se hari ijambo rijya riva mu kanwa kanjye ry'imfabusa? Ndakomeje cyane rwose. Sandra yahita atangira noneho kurira bya nyabyo, kuko rwose ubundi abazi ko ahari byari imikino. Ahita rero yambara maze akajya kureba wa mukobwa w'inshuti ye ati karabaye, baranyanze noneho, umugabo yambwiye ko rwose fiance bazaza muri wikendi, tekereza ko ngo hazaza umukobwa bazakora ubukwe. Umushuti we ati undi se sheri utari wowe? Naho Sandra ati cyane rwose, yambwiye ko ari undi uzaza. Uyu rero umushuti wa Sandra ahita yirya icyara ati wabona mutsindiye, ubu ngubu ni njye wagiye kuzabwira ko rwose dukundana,
aba abyibwira nyine mu mutima ati uzi yuko wabona uriya musore nawe yarankunze ariyo mpamvu yakatiye Sandra. Ahita atangira rero maze akabwira nyine Sandra ati hangane gusa ndumva ngiye rwose bintunguye, ntabwo nari nzi ko Miguel yabikora. Sandra aba ari kurira amarira ari menshi cyane. Muri iyi minsi ariko Tatiana we rwose ntabwo aba ari ku kazi, aba yarasabye uruhushya nyine yaratashye, haba hashize rwose n'iminsi ari mu kiruhuko. Wa mushuti rero wa Sandra afata telefone maze agahamagara Miguel ati none se sheri nzaza ryari? Naho Miguel ati uza ujya hehe? Uyu mukobwa ati none se singiye ushaka kuzasimbuza Sandra? Miguel atumva ntuzongere kumpamagara n'umunsi n'umwe, ndabazi mwese ko muri bamwe, ntabwo rwose nanakurota mu nzozi wowe. Uyu mukobwa rero bihita bimubabaza maze akibaza nyine undi mukobwa Miguel yaba akunda bikamuyobera. Wa munsi rero Miguel aba agomba kuzaniraho fiyanse we uragera, aragenda rero maze akajya kumuzana, naho Sandra asigara aryamye muri salo, aba aryamye mu ntebe. Araryama rero maze ibitotsi bigashira akabyuka akicara. Ajya kumva rero akumva urugi ruravuze maze yareba agahita abona ni Miguel aba afashe ukuboko Tatiana. Ahita rero abwira Sandra ati Sandra uyu rero niwe fiyanse wanjye nari nakubwiye ugomba kuza uyu munsi, ndakeka nyine bidakenewe ko nkora presentation irenze kubera ko usanzwe umuzi. Uyu rero niwe mukobwa nyine w'inzozi zanjye, niwe ugiye kuzambera umugore. Sandra yitegereza neza Tatiana uba wambaye agakanzu kari kuri taye, asa neza cyane, yasokoje, yambaye hotaro, mbese aba ari umukobwa mwiza cyane uhumura. Aramwitegereza agera ku kirenge maze akageza ku mutwe, maze akabura ijambo na rimwe avuga, aguma nyine akanuye amaso nta kintu na kimwe ari kuvuga. Naho Miguel ahita abwira Tatiana ati mukunzi komeza nyine twigire mu cyumba cyacu. Bagenda bafatanye bari kugenda baganira, Miguel agenda abwira Tatiana ati ubundi uri umukunzi w'ubuzima bwanjye bwose, ni wowe nasengeye, ndakubwiza ukuri urenze kure cyane ibyo nasabye Imana, gusa nyine uri mwiza kandi ufite ubwiza butangaje. Naho Tatiana ati mukunzi rero nanjye ndagukunda cyane, gusa nyine ubu bwiza ubona mfite bwose n'ubwawe nta na gato kavuyeho, nzagukunda kandi nguteteshe ibihe byose. Baba bagenda rero maze batera intambwe ebyiri bagahagarara bagahoberana bagasomana, nyine ibintu biba biri kurya cyane rwose. Sandra rero abona Miguel ndetse na Tatiana bigiye mu cyumba maze bagafunga, noneho akabura amahoro, ahita agenda yiruka akajya ku cyumba maze agahondagura urugi ati nimumbwire Miguel hari kubera iki muri icyo cyumba? Naho Miguel ati ariko nkubaze, ntabwo nshobora kugira amahoro mu nzu yanjye. Sandra rero akomeza guhonda urugi maze Tatiana ati ariko ndumva njye namufungurira. Naho Miguel ati hoya guma hano, wowe uri umwamikazi nyine, aha niho ukwiye kuba, naho nyine uriya aho ari nawe niwo mwanya we mwiza. Bahita baseka rero maze bakisumanira, bigumira rero mu cyumba, maze haza gushira umwanya munini bagasohoka. Baragenda rero bagasanga Sandra yasubiye muri salo. Miguel rero ahita ababwira ati nimwicare maze hari icyo nshaka kuvugana na Sandra. Ahita afata telefone ye maze akayihereza Sandra ati reba ayo mafoto maze umbwire niba hari icyo bikubwiye. Uwo mugore wambaye imyenda ya oranje urabona hari aho umuzi? Sandra rero yitegereza aya mafoto ariko akagwa mu kantu ntagire ikintu na kimwe avuga. Miguel ahita amubwira ati ndabizi neza ko rwose ayo mafoto yose uyazi. Uwo mugore rero ureba ni umugabo we ni inshuti yanjye cyane, naho rero uwo nguwo uri hirya ureba ni mubyara wanjye, nawe nyine aba ari umusore, ari umugabo. Ati rero ikintu kimwe rwose utigeze umenya nako warakimenya urakirengagiza, nuko uyu mugore ureba nyine
afite urugo, afite umugabo, yaraguhamagaye akubwira ko rwose uri kumusenyera urugo, ariko amagambo wamushubije sinzigera nyibagirwa na rimwe. Wamubwiye ko impamvu ari gusenya ari uko atazi gukora igikorwa cy'urukundo, umubwira ko agomba kujya kubyiga, ko wowe nyine uri umwamikazi w'uburiri. Wigeze nyine umuntu w'umu expert uzi ibintu byose, nyamara rwose ntiwigeze umugirira impuhwe ngo umenye ko afite abana ndetse rwose adakwiye gutandukana n'umugabo we bamaranye imyaka myinshi, ngo nako ngo abagabo bose bagiraga ikibazo cyo mu buriri wajyaga kubafasha. Ese umbwije nk'ukuri ni nk'abagabo bangahe waba warafashije mu gikorwa cyo mu buriri? Cyakoze ni ukuri warantangaje, ntabwo rwose nari nzi ko ari uko nguko umeze. Sandra rero aba yamaze kugwa mu kantu nyine, kuko aba yamaze kubona ko amabanga ye yose uyu musore ayazi, cyane cyane ko aba bantu bose aba yarakundaga kuryamana nabo babaga bafitanye isano cyangwa baziranye na Miguel mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Miguel rero akomeza amubwira ati noneho ikintu cyantangaje ni message nasomye muri telefone yawe, aho wari uri kubwira umuruti wawe ko gahunda yawe ari ugusenya ingo z'abantu, uko nyine umugabo muzajya muryamana nazajya mura gusenya urugo rwe uzajya uhita ubivamo ukongera ugashaka undi. Noneho ikindi gahunda wari ufite yari ugushaka nyine umusore mwiza kandi w'umukire ufite amafaranga, akakugurira imodoka, akakugurira inzu, ukamubeshya urukundo. Ubwo nyine ni ukuvuga ko nanjye wari uri mu nzira zo kuzanta. Sandra rero uba rwose yumiwe, ahita atangira gutakambira Miguel ati mbabarira rwose, mbabarira ndakwinginze, ntabwo nzongera gukora ibi bintu ukundi. Sandra ati rwose mukunzi, nutambabarira ndiyahura, nutambabarira rwose ndapfa, ndi kumva neza umutima uri kumvamo. Naho rero Miguel aseka ati urapfa, ati rero reka nkubwire, niba ufite gahunda yo gupfa banza ufate umwanya wawe maze nyine ugende ujye mu cyaro iwanyu, ugende ucukure imva wifuza ko bazagushyinguramo, unategure nyine uko wifuza ko ikiriyo cyawe kizaba kimeze, maze nurangiza upfe witonze, utazababara nanone uvuga yuko wapfuye uhubutse. Njyewe rwose nta mpuhwe na nkeya ngufitiye, ndetse ntakubeshye, natandukanye nawe kera, nuko ahubwo nabikubwiye ntinze, ariko mu mutima wanjye nari narakuretse kera cyane nkimara kumenya ibikorwa byawe, kuko nabimenye kera ku buryo udashobora kubyumva. Gusa nyine naratunguwe, ntakubeshye na Satani ubwe rwose aragutangarira, kubera ko uri inkozi y'ibibi ntigeze mbona kuva nabaho. Gira vuba rero ahubwo umvire mu nzu, kuko rwose singikeneye no kukubona uri kuntera iseseme. Baramwirukana rero maze agafata imyenda ye nyine agahita ajya kwa wa mushuti we. Agenda rero akamubwira ati umva, ntabwo wakumva rwose ibintu niboneye n'amaso. Tekereza ko wa mukobwa waciye inyuma n'umugabo wanjye ari wa mukozi wanjye wo mu rugo. Naho rero uyu mushuti we ahita aseka, araturika agaseka akananirwa guceceka, ati ngo iki, umukozi wawe wo mu rugo niwe wagutwariye umugabo? Naho Sandra ati ubwo se kuri guseka urumva bishekeje, niwe wantwariye umugabo nyine? Naho rero uyu mukobwa ahita amubwira ati hoya ntumbwire rwose ukuntu wajya kumbwira ko urenze, nta mugabo n'umwe wagukatira, ntumbwire ko noneho bagukatiye kubera umukozi wo mu rugo. Arongera nyine akamuseka, maze Sandra ubwo niko rwose umujinya we uba uri kumwica kurushaho, kuko aba yibabariye, aba yifitiye agahinda. Uyu mushuti we rero aramubaza ati none urumva witeguye gukora iki? Naho Sandra ati ntabwo rwose nareka ngo umugabo wanjye agende gutyo gusa, ntabwo namureka kuko ndamukunda cyane, sinzi rwose niba n'ubuzima bwakomeza ntamufite. Hashira rero umwanya, maze rwose Sandra udashaka kuva ku izima akongera kandi agasubira kujya kureba Miguel. Ajyayo noneho agasanga ni Miguel nyine wenyine uhari, aba yicaye muri salo, maze Sandra agahita apfukama ati ndakwinginze rwose mbabarira, ariko se ubundi nkwibarize,
waba utarigeze unkunda n'umunsi wa rimwe? Miguel ati ibyo bintu sinigeze mbivuga n'akanwa kanjye, kubera ko rwose mu ntangiriro naragukundaga ndetse cyane, numvaga uri ubuzima bwanjye, ariko nyuma maze kumenya uwo uri we, maze kumenya ubugome bwawe, maze kumenya ububeshyi bwawe, nibyo nyine nagusomaga mu maso, ntakubeshye rwose, wamvuyemo burundu burundu ku buryo nta n'akantu na gatoya kansigayemo. Natangiye kureba ukuntu nta mutima ugira, ukuntu nyine wabwiraga umushuti wawe ibyo wakoranye n'abagabo, ukuntu wamubwiraga kandi abagiye gukurikira, ukuntu wahamagaraga abagore b'abo bagabo maze rwose ukababwira ukuntu unezeza abagabo babo, ukuntu nyine wakoraga ibintu bitabaho ubundi. Ibyo bintu byose byagiye bituma numva nkuzinutswe, ntakubeshye n'ubu rwose singikeneye kukubona mu maso yanjye ukundi. Sandra rero ahita amubwira ati ariko ni ukuri mukunzi, ibyo rwose byari byahashize, byararangiye, mbabarira maze umpa amahirwe ya nyuma, nongere ngumane nawe. Naho Miguel ati ntabwo nagumana na Sekibi namumenye, uri satani wigendera mu mubiri w'umuntu, ntabwo rwose nshobora kugumana nawe. Sandra rero abona noneho rwose uyu mugabo ko yafashe umwanzuro maze akongera agasubira kwa wa mushuti we. Aragenda rero noneho agahinda kakamwicirayo, ariko nanone agafata nyine umwanzuro wo kudaheranwa n'agahinda, ahubwo akigumira muri za gahunda ze n'ubundi aba asanzwe arimo. Atangira no kwifatira amahandevu agenda akurikiranye, agakomeza nyine kwigira mu bagabo, yigurisha nk'uko yajyaga abikora. Umunsi umwe rero aba yicaranye na mushuti we, maze uyu mukobwa w'inshuti ye akamubwira ati ariko kubera iki buri gihe uba ushaka kuba uri kumwe n'abagabo bafite abagore? Naho rero Sandra ati ahubwo wowe uri igicucu, buriya buhungu muba muri kumwe bw'ubwana uba ubona hari ikintu bwakumarira? Bariya bagabo nyine bafite abagore nta mbaraga baba bafite zo gukora igikorwa nyirizina, kubera ko nabo ubwabo nyine stress ziba zarabiyiciye. Rero akwishyura amafaranga menshi, akakujyana muri hoteli zihenze, ndetse akakugurira n'ibyo kunywa rwose bihenze, naho buriya buhungu bwawe buba nyine bwifitiye, buba bufite ifemba ryo gukora kiriya gikorwa, kandi nta n'amafaranga bugira. Sinjya nibaza nyine impamvu buriya buhungu bukunda. Ubundi abagabo bafite abagore nibo beza, njye nibo nzajya nshaka gusa. Umushuti we ati nyamara rwose wakabaye wishakira abasore, kuko nyine abagabo bafite abagore buriya rwose uba wanarengereye, gusenya ingo z'abandi ntabwo ari byiza. Ubwo se wowe umunsi uzubaka urwawe nawe bakarusenya? Sandra ati n'ubundi ntacyo mfite cyo guhomba, nabikoze ngifite umukunzi, urumva nabireka koko yarananyanze? Ubu rwose gahunda ahubwo niyo, ngomba gushaka amafaranga kandi menshi. Hashira iminsi rero Miguel na Tatiana bibereye rwose mu munyenga w'urukundo, baba bimereye nk'abibereye mu kwezi kwabo kwa buki. Naho rero ku rundi ruhande uyu mushuti wa Sandra aba mu kazi nyine kabi. Sandra rero ajya kwesikoroka nyine umugabo umwe nyine mu bo baba bakora izo gahunda, maze uyu mugabo akabishyurira nyine apartment nziza, ariko akababwira ko bazayimaramo ukwezi kumwe gusa. Hanyuma rero nyuma y'icyo gihe akazabashakira ahandi ho kuba, kubera ko nyine iyo nzu bashobora kuzahita bayitwara nyine ba nyirayo bakaza kuyibamo. Sandra rero abibwira uyu mushuti we ati reka tube tubaye muri iriya apartment, maze nyine igihe yaduhaye nigishira ngo azadushakira ahandi ho kuba noneho atuje. Naho rero umushuti we aramubwira ati ariko rwose njya nibaza nyine ibintu ubwira abagabo kugira ngo bagukorere ibintu byose wifuza, baguha amafaranga, bagukorere ibintu byose. Naho Sandra ati nta kindi nyine umubiri wanjye niwo wivugira, ati rega ndi mwiza kandi nteye neza. Umushuti we ati uteye neza, uzabeshya abandi, njyewe se simbizi nyine ibyo uba wakoze, uko uba wabigenje ndabizi. Sandra leta amubwira ati ariko nawe jya uceceka nyine hatazagira undi muntu ukumva. Hashira iminsi rero, maze Sandra akakira telefone
ni umugabo n'ubundi uba umuhamagaye akamubwira ko nyine amushaka rwose byihutirwa, nyine ashaka amukemurira ikibazo. Naho rero Sandra ahita amubwira ati nta kibazo, reka nitegure. Uyu mugabo rero ahita amubwira ati ndaje ngutware, wowe nyine itegure ubundi umbwire undangire neza aho ndi bugusange. Sandra amuha aderese nyine yuzuye, akamubwira ati mu minota 20 ndaba rwose nasoje kwitegura. Aragenda rero akambara nyine neza, urwo ni udukanzu tumugera nyine munsi y'ikibuno rwose ho gatoya, aba yambara hafi ya ntabyo. Amara kwambara rero maze agasohoka, umushuti we ahita amubaza ati ko noneho ndeba wiyakije, wikozeho rikaka, bimeze bite? Sandra ati umva, noneho gahunda mfite ni njyana muntu. Uyu muntu yambwiye ko ari bumpe amafaranga menshi cyane, rero rwose ndumva nyine nishimye. Arasohoka rero maze agahita ahamagara uyu muntu baba bafitanye gahunda ati ubu ngubu nyine namaze guhagarara imbere y'igipangu, ni hahandi nyine n'ubundi nakurangiye, ngwino nyine urahansanga namaze kwitegura. Akupa rero telefone maze indi telefone igahita imuhamagara. Aritaba rero noneho agasanga n'ijwi ry'umugore. Uyu mugore ahita amubwira ati umva rero nkubwire, ni njye wari umaze kuguhamagara mu kanya, gusa ni umwe mu basore banjye nyine wakuvugishije. Ndagira ngo ngusabe rwose maze undekere umugabo, ndashaka kukwinginga, umugabo wanjye rwose ntabwo akinyikoza mu rugo. Naho rero Sandra ati hanyuma se njyewe ibyo urumva bindebaho iki? Ibyawe n'umugabo wawe mu rugo rwawe birandeba. Niba warananiwe inshingano se ukaba nyine nta kintu na kimwe ushoboye, urumva njyewe ibyo bindeba? Nta kizambuza na kimwe rwose gukora ibyo nshaka, kuko mbikoresha umubiri wanjye. Arongera akamusubiramo nyine bya bigambo ajya yirirwa abwira abantu bose. Uyu mubyeyi rero akomeza akamwinginga ati ndakwinginze rwose winsenyera urugo, mfite abana kandi bakeneye papa wabo. Naho Sandra ati ibyo ntibindeba habe na gato, nta mpuhwe ngira kuko njye sinabyaye, ikindi kandi bapfa kuba bampa amafaranga gusa, ntabwo rwose nayanga. Uyu mubyeyi rero yumva Sandra atari kuva ku izima, maze agahita amubwira ati ngaho reba imbere yawe, itegereze imbere yawe aho muteganye, ati ubu rwose turi kuvugana ndi no kukureba, cyakoze ndabona rwose uri umukobwa mwiza, ikibazo ni uko nta matwi ufite kandi udakeneye guhinduka. Sandra rero areba aho bari kumubwira, maze agahita abona abasore 5 b'ibisore koko bahagurukiye icyarimwe. Uyu mumama uri kuri telefone ahita amubwira ati bari abasore wababonye, ubutaha nibongera no kureba umugabo wanjye n'amaso gusa, bari abasore bazakumara ipfa. Iryo rari ryose wifitemo bazarikumaramo ku buryo uzajya ureba umugabo ukamubona nk'igiti cyangwa ibuye. Sandra rero akubita amaso aba basore, ukuntu nyine baba ari abasore b'ibisore koko, ubona nyine wagira ngo bateruye ibyuma, bafite ubugome bugaragara no mu maso yabo. Ahita afungura igipangu maze agasubirayo yiruka, agahita afunga n'ubwoba bwinshi, ahita ava kuri telefone akiruka no mu nzu. Wa mushuti we ati kuje se umeze nk'aho uhuye na satani mu nzira bigenze bite? Naho Sandra ati uwo duhuye we rwose araruta satani neza neza, umugore yaranyishe, uzi yuko ambwiye ngo azanteza abasore ngo maze bamfate ku ngufu ku buryo ntazongera kureba umugabo ngo mwifuze. Ati binteye ubwoba, ubwoba buranyishe ntakubeshye. Umushuti we rero aramuseka ati narakubwiye nyine, atari wowe uri kuvuga ngo ushaka abagore bafite abagabo, uretse bazakwereka icyo bazagukorera, cyakoze rwose ntuzaze uri kundiraho. Umunsi wakurikiye rero n'ubundi Sandra aragenda, maze mu kugaruka n'ubundi akagaruka nyine atarwiyambitse. Umushuti aramubaza ati ariko se kandi uracyatekereza kuri bya bintu by'ejo? Naho Sandra ati hoya, ahubwo rwose mfite amakuru mabi gusa. Amakuru ya mbere rero mabi ni uko inzu tugomba kuyivamo, kubera yuko wa mugabo nyine naramubuze neza neza, nta kinyitaba kuri telefone, ndahamagara ngaheba, kandi nyine amezi ibyishyuye yashizemo, tugomba rero kuyivamo byanze bikunze. Umushuti ati ntumbwire, nari maze kwimenyerera ubuzima bwiza, ubwo ko ngiye kuzongera nsubire muri cya gice cy'ingunguru nabagamo. Naho Sandra ati yabaye rwose byari byo gusa, ngewe mfite ibibazo, tekereza ko noneho ubundi gukomanga kuri gereza, bari hafi rwose kumfunga. Umushuti ati bagufunga? Wakoze iki se kandi cyagufungisha? Sandra ati uzi wa musore twakundanaga, uriya musore twakundanaga nyine mbere yuko njya kuba kwa Migere.
Mushuti we ati yego ndamuzi. Sandra ati uriya musore rero buriya hari kampani yakoragamo, iyo kampani rero yakoragamo yarayibye amafaranga arayarangiza neza neza, ibintu byose yankoreraga ni mu mafaranga yabaga yibye iyo kampani. Rero iyo kampani yarahombye ku buryo bagiye kumenya ko abiba batakibasha no kwishyura abakozi, nyine barahombye burundu. Baramushakishije rero maze baramubura, ariko nyine kubera ko jyewe bambonye kandi icyo gihe twarabanaga mu nzu ndetse abantu bari bazi ko nyine ari nk'umugabo wanjye, ubu bazi ko nyine twafatanyije ubutubuzi, none ngo bagomba kumfunga nyine igihe we bataramubona. Uyu mushuti we rero noneho ahita yumva ibintu bikaze, ati noneho rwose ndumva ibintu bitoroshye habe na gahoro, bari gutekereza ko nyine ubwo mwafatanyaga ubwo bwesikoro. Sandra ati kandi nyamara ni ukuri ntabwo rwose nari mbizi, sinari nzi ko ibyo bintu byose abikora. Noneho se uzi nyiri iyo kampani ari inde? Uyu mukobwa ati mbwira nyine ntabyo nzi. Naho Sandra ati tekereza yuko Tatiana wa mukozi wanjye ari we wari nyiri iyi kampani. Ati nyine narakurikiranye ngo ndebe nyine nsanga niwe nyine nyirayo. Undi ati none se umukozi wo mu rugo yaba yarafite kampani ikomeye kuriya gute? Kampani ikora amasuku yari ikomeye kuriya? Naho Sandra ati nyine urumva kampani ye rwose yari ikomeye ifite n'amafaranga menshi cyane. Rero uriya musore amaze kubiba babuze amafaranga yo guhemba abakozi, maze abakozi nyine bava muri iyi kampani. Noneho rero igihe najyaga gushaka nyine umukozi nagiye muri iyi kampani, maze Tatiana yanga nyine kumpakanira, niyo mpamvu yahise yiyizira we ubwe nyine akaba ari we uza gukora kano kazi. Ibyo byose nyine mbimenye vuba, nabimenye nyuma. Tekereza rero noneho ukuntu nzahinguka imbere ya Tatiana, byanze bikunze agomba kumfungisha rwose ndi mu mazi abira. Umushuti we ati rero inama nakugira ni imwe rukumbi, ugomba kujya kureba Tatiana maze ukamusaba imbabazi. Sandra ati nkajya kureba Tatiana ntabwo rwose namuhinguka imbere, n'ibintu byose namukoreye n'amagambo yose namubwiye urumva koko yambabarira? Naho mushuti we ati nta yandi mahitamo ufite, baragufunga rwose, pfa kugenda nyine ubasaba imbabazi maze wumve. Sandra rero abona nta yandi mahitamo maze akajya kureba Tatiana. Aragenda rero agasanga nyine Tatiana na Miguel, arababwira ati ndabinginze nimumbabarire rwose, ntabwo nshaka gufungwa, nimumbabarire basi ntibamfunge. Miguel rero abwira Tatiana ati byose biri mu biganza byawe, nimuvugane nta kibazo, njyewe nyine umwanzuro ufata ndawubaha. Miguel rero ahita yigira mu cyumba, maze Tatiana agasigara yicaye muri salo. Sandra rero apfukama maze akamusaba imbabazi, ati mbabarira rwose ku bintu byose nagukoreye, ndakwinginze rwose ca inkoni zamba. Aramubwira akamubwira amagambo menshi, maze Tatiana yarangiza akamubwira ati uretse gatoya ndaje. Aragenda rero akajya mu cyumba maze akabwira Miguel ati mukunzi, none se dufate uwuhe mwanzuro? Naho rero Miguel ahita amubwira tumva twafata uwuhe? Tatiana ati ndashaka ko nyine aguma hano nta kibazo, igihe cyose turi gushaka uriya musore nyine bafatanyije kwiba aba ari hano tube tumufite, ariko azaba hari nk'umukozi wacu w'imirimo yo mu rugo. Miguel ahita amubwira ati cyane rwose nkunda kuzi gutekereza, nta kibazo ngenda gushyigikiye. Bahita rero bava mu cyumba maze bagasubira muri salo. Tatiana ahita abwira Sandra ati rero twabitekerejeho njye na sheri wanjye, maze dufata umwanzuro uteye utya, turakwemereye nyine ugume hano, ntabwo uri bube ugiye muri prison. Igihe cyose rero turi gushaka nyine uriya umukunzi wawe, tuguhaye amezi 3, nituba tutaramubona nyine nibyo byago byawe, gusa nyine tugiye kumushakisha, nawe uraguma hano, ariko nanone urahaguma nyine nk'umukozi wanjye wo mu rugo. Tatiana rero noneho aba ari kuvuga rwose nawe nyine yiyemeye kuri Sandra cyane. Sandra nta mwanya wo gutekereza aba afite, abagize Imana abonye adafunzwe ntabwo rero aba ari buburane, ahita avuga ati yego nta kibazo. Tatiana rero ahita amubwira ati ndizera nyine iyi nzu yose urayizi, amategeko n'amabwiriza urabizi kuko nawe wigeze kubitangaho,
ikindi kandi urabizi nyine ko hano hari amakamera, nta gukora ikosa kuko nukora ikosa rizakugezayo ndakubwiza ukuri. Ubwo nyine witwararike, utangire rwose wirinde akazi ko mu rugo kandi ko nyine ugomba kugakora neza. Urabizi nkunda isuku, ngakunda ndetse no kurya ibiryo bimeze neza, urabizi ko nzi guteka. Tatiana akomeza amubwira ati kandi guhera uyu munsi ujye umpamagara ngo mabuja. Sandra ati cyane rwose nzajya mbikora. Guhera uyu munsi rero Sandra ahita afata akazi nyine maze agatangira akazi ko mu rugo ka hano, gukora amasuku n'ibindi byose. Kuba muri uru rugo rero biba ari igihano gikomeye rwose kuri Sandra, kubona umukunzi we, umusore yigeze akunda mu buzima, ari kumwe n'undi mukobwa, nibyo bintu bya mbere bimubabaza, aba yenda rwose nko kuzaturika umutima. Umunsi umwe rero aba ari mu masuku nyine nk'ibisanzwe, maze Tatiana akamuhamagara ati ngwino hano banguka. Araza rero maze Tatiana agahita amubwira ati mfite gahunda mu minota 30 kandi imodoka yanjye irasa nabi, genda rero uyoze kandi uyoze neza, ntabwo nkunda kubona imodoka yanjye iriho ikizinga, uyoze neza cyane. Sandra rero aragenda maze akayoza, gusa nyine ntabyo aba yiyizeye rwose. Hashira ya minota 30 rero maze Tatiana agahita aza nyine akabwira Sandra ati ntabwo urarangiza iyi modoka n'igihe wahereye, umukobwa w'umunebwe gusa. Cyakoze rwose uba ufite imbaraga zo gusenya ingo z'abandi bantu, wabaga ufite imbaraga zo kuntegeka no kunkubita, kumbwira nabi n'ibindi, ariko nyamara nawe nta kintu na kimwe ushoboye, nta nubwo uzi koza imodoka, ibintu byoroshye buri wese azi, ntabyo uzi. Nguhaye iminota 5, gira vuba kandi nsange ubishoje. Sandra rero atangira kuvuga ati ariko rwose mabuja ntako ntagize. Tatiana ahita amukubita urushyi rwiza rwiza, ubanza aba yibutse iki yajyaga amukubita. Uyu mukobwa rero ahita atangira kurira, maze Tatiana yasubira mu nzu. Uyu mukobwa agahita ahamagara wa mushuti we ati ndabona rwose aka kazi ngiye kukavaho, uzi yuko uyu umukobwa ankubise urushyi. Naho mushuti we ati wowe se wamukubise nkeya, ngaho niba ushaka kujya muri gereza nta kibazo have, hari gereza ku ruhande, hari no gukora akazi ko mu rugo, ubwo nyine amahitamo ni ayawe. Gusa nyine niba ukeneye gufungwa rwose ufata inzira maze ugende, urabizi ko polisi rwose iragutegereje. Sandra rero yumva ataba ari umwanzuro mwiza kuba yava muri runo rugo, maze akihangana agakomeza koza iyi modoka. Gusa nyine aba atangiye kubona ko nawe ibintu yakoraga bitari byiza habe na gatoya. Sandra rero iyo yabonaga ukuntu Miguel ndetse na Tatiana bibereye mu rukundo, yabaga yumva rwose yenda nko gupfa. Umunsi umwe rero yari ari gukora amasuku, maze agiye kubonabona biyicariye nyine iruhande rwa pisine. Miguel yari yicaye, naho Tatiana amwicaye ku bibero, nyine ubona rwose bibereye mu rukundo, bari kwiganirira baseka, kandi ubona Miguel yishimiye cyane Tatiana, ndetse akajya anyuzamo akanamusoma ku matama, ku gahanga, ibintu rwose wabonaga nyine biryoheye amaso, bari no kwikinira udukino nyine. Naho Sandra yarabirebye maze amarira atangira gushoka ku maso, akajya abona neza ko ariwe wikuye amata mu kanwa. Hashira iminsi rero maze umunsi umwe akabona Tatiana ahagaze hanze, aragenda akahamusanga maze akamupfukama imbere akamubwira ati mabuja rwose ndakwinginze, mbabarira ku bintu byose nagukoreye mu hashize, mbabarira rwose ukuntu nitwaye nabi, ukuntu nagufataga nabi, nanjye ntiyari njye rwose, wagira ngo hari sekibi wankoreragamo, ndakwinginze mbabarira. Tatiana rero aramwitegereza maze ntagire ijambo na rimwe amusubiza, ahita amucaho rero akinjirira mu nzu, maze Sandra agasigara apfukamye ahangaha wenyine. Hashira iminsi rero Miguel ndetse na Tatiana babicaye muri salo, bahamagara rero Sandra maze bakamubwira ko bamushaka. Araza akicara maze Miguel agahita amubwira ati rero wa musheri wawe w'umujura yarafashwe, ubu rwose arafunze. Hanyuma rero njye n'umugore wanjye twafashe umwanzuro nyine wo kukureka ukigendera. Gusa nyine niba uzi ubwenge ntuzajye kumureba, kuko nujya kumureba bazabafungana.
mwihorere aba ari we wishyura iby'ubujura wenyine. Miguel ahita amubwira ati ejo rero mu gitondo ubyuka ugende, ndizera ibyo wazanye ubizi, ka gasakoshi wazanye niko nyine ugomba no gusohokana n'ubundi, gusa nyine uzacunge wa mutima wawe wirirwa umbwira kuri kugucika utazagucika maze ukagenda ukawubura. Bahita bamuseka rero, ubwo ni Miguel ndetse na Tatiana bahita bamuseka cyane. Sandra arahita abwira Miguel ati urakoze cyane, naho Miguel ati hoya, nshimira umugore wanjye kubera ko niwe mujyanama mwiza kandi byose byari ibye ni nawe wakubabariye. Arabivuga rero maze akavuga gahoro ati ndagushimiye, naho Miguel ati mubwire ngo mabuja ndagushimiye kandi ubivuge twese tubyumve. Sandra rero arabivuga nyine n'isoni nyinshi, maze bakamubwira bati haguruka ugende ujya kuryama mu gitondo ubyuka ugenda. Sandra rero aragenda akaryama, maze mu gitondo akabyuka agafata agakapu ke nyine aba yarazanye, arasohoka maze yagera hanze y'iyi nzu agahagarara akareba ibimodoka byose biba biparitse muri parikingi, akareba iki kizu ukuntu kiba ari cyiza, maze agatekereza ko byose bimuciye mu myanya y'intoki kubera we, ahita atangira kurira maze rwose akagenda ari kurira inzira yose. Ku rundi ruhande rero Miguel ndetse na Tatiana bo rwose baba bakibereye mu munyenga w'urukundo. Tatiana rero abwira Miguel ati mukunzi ni ukuri warakoze kuza mu buzima bwanjye, warakoze kunyizera, niyo mpamvu ngukunda, nzagukunda ejo ndetse no mu hazaza, nzahora ngukunda ubuzima bwanjye bwose. Miguel rero nawe ati ni ukuri nanjye warakoze rwose kunyizera, ni iby'igiciro kuri jyewe, gusa nanjye ndagukunda kandi ubuzima bwose ni wowe nashakaga, ni wowe mukobwa nifuzaga ubuzima bwanjye bwose, ndagukunda kandi cyane. Bahita rero baseka maze kandi bagahoberana. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje, mwakoze kuyikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV, ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment, ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.